igitangaza ndetse urashoboye uri umurengezi uri umutabazi uri igihangange gira ngo uri ibihangange n'ukuri Imana ukwiriye icyubahiro uri igihangange ndetse urashoboye uri umurengezi uri umutabazi uri igihangange gira ngo uri ibihangange n'ukuri Imana ukwiriye icyubahiro. Haleluya. Amen. Ndashaka no kubigisha ijambo rifite titire ivuga gukomera kw'Imana. Hari igihe tubaho mu buzima busanzwe tugasenga tukaririmba abantu bakajya mu rusengero abandi bakajya mu hehe, ariko mu by'ukuri njyewe reka mbabwire numvise twakongera tukibukiranya iyi Mana twakurikiye uburyo ikomeye. Hari amateka menshi twagiye twumva y'ibintu byagiye biba mu isezerano rya kera, twasoma tukumva iby'Abisirayeli tukumva ni ibintu bikomeye, twakumva izindi nkuru z'abantu bose tukumva ni ibintu bikomeye, ariko n'uyu munsi wa none dufite ibintu byinshi bihamya bigaragaza ugukomera kw'Imana. Dufite Imana ikomeye, dufite Imana ifite ubutware, dufite Imana ifite ubushobozi. Uyu muririmbyi maze kuririmba we yaririmbye aravuga ngo uri igihangange gihangura ibihangange. Iryo jambo mu Kinyarwanda rishobora kuba rikomeye ariko nirishaka kuvuga ngo mu bihangange bindi musanzwe muzi, Uwiteka aza ari igihangange kiruta abandi bose, gihangura ibihangange. Imana yacu irakomeye. Reka dufatanye dusome muri Yesaya. Ndagira vuba rwose sindi bubarambire iminota ni mikeya, nako karaza nababwiye kamufashe ariko ndagira vuba. Rero hari ukuntu amagambo y'Imana afasha ibisobanuro byinshi nkumva naniwe kubitanga, ahubwo nkagenda nasoma verset biblique igenda isobanura cyane kurushaho ibyo bintu turi kuvuga. Dusome muri Yesaya ibice 40 turahera ku murongo wa 12. Tugerageze dusome twihuta. Titire iravuga ngo uburyo Imana ikomeye. Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugerera mu minzani? Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha uburyo bwo kwitegereza? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Haleluya. Amen. Umurongo wa 17 ngo mu maso ye amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa ndetse ari hanyuma y'ubusa. Umurongo wa 18 nuko rero Imana mwayihwanya nande cyangwa mwayigereranya n'ishusho ki? Umurongo wa 21 mbese ntimwamenye kandi ntimurakumva, ntacyo mwabwiwe uhereye mbere na mbere, uhereye igihe isi yaremewe ntacyo mwasobanuriwe? Iyo niyo yicaye hejuru ku rusenge rw'ijuru, abaturage bo mu isi bameze nk'ubuzikira. Niyo ibamba ijuru nk'inyegamo, ikaribamba nk'ihema ryo kubamo, ibikomangoma ikabihindura ubusa, n'abacamanza bo mu isi ikabahindura ibitagira umumaro. Umurongo wa 25 nuko rero mwagereranya nande twahwana? Ni ku Uwera abaza. Nimwubura amaso yanyu murebe hejuru, ninde waremye biriya agashora ingabo zabyo mu mitwe zose akazihamagara mu mazina? Kuko afite imbaraga nyinshi akagira amaboko n'ububasha, nicyo gituma nta na kimwe kizimira. Yewe Yakobo Isiraheli, niki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Mbese ntimwari mwabimenya? Ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose.
ariko abategereza Uwiteka bazasubizwa Amen. intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Nasomye amagambo menshi ariko mwagiye mwumva uburyo uyu mwanditsi yagiye avuga Uwiteka, akavuga ngo abantu bo mu isi ngo ni nk'ubusa, ngo turi hanyuma y'ubusa. Murumva ngo amahanga ngo ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi. Bamwe yenda muri aba bana ntibazi ikibindi, ariko ikibindi mu Rwanda murakizi, murebe ukuntu kingana. Byonyine abenshi bajyaga bakivomera indamo amazi, abandi bagashyiramo ibigage bashigishe, abandi bagashyiramo, hari n'abajyaga babikamo n'ibindi bintu, ariko ngo ni amahanga ngo ni igitonyanga muri cya kibindi. Urwo ni urugero rumwe rwo kugereranya, bavuga uburyo Uwiteka akomeye. Aravuga ngo ninde wabambye biriya bintu byo hejuru. Iyo tuvuga hejuru ubwo murebe ziriya nyenyeri. Ubu tugiye hano hanze sindafata umwanya wo kwitegereza aho nagereye ino ngo ndebe hejuru inyenyeri, ariko nibuka neza ko iyo umuntu abaga ari hanze ukareba inyenyeri wabonaga inyinshi, hari zigaragara cyane, hari utundi tugaragara dutoya, ariko ngo ziriya zose ngo Imana yagiye zishyira mu mitwe, ngo kandi ngo nta nimwe ibasha kuzimira. Haleluya. Hari naho tuje dusoma muri Bibiliya akavuga ngo n'umusatsi namwe nimurebe, nkanjye yende ufite uyu usanzwe ubu ngubu nanjye ubwanjye sinamenya kubara, ariko ngo na kamwe kakandi tuje dusokoza bari gusokoza kagatakara, Uwiteka Imana nyirijuru ngo ababizi, kuko azi umubare w'umusatsi uri ku mitwe yacu. Haleluya. Iyi Imana yacu irakomeye. Hari igihe tujya tubitekereza ntitugere kure, rimwe na rimwe iby'ubuzima n'icyo kumva nyine Imana ibaho yararemye ibintu bisanzwe, ariko iyi Mana yo mu ijuru irakomeye kandi niyo gutinywa, niyo kubahwa. Imana ni Imana yuzuye imbabazi nyinshi twebwe tutabona tutanatekereza. Hari n'igihe ubaho mu buzima ukabona burakeye burije ukagira ngo Imana ni Imana nyine bisanzwe ntuyitindeho, ariko Imana yo mu ijuru ni Imana ifite imbaraga n'ubutwari. Yobu muzi inkuru za Yobu, ukuntu yahuye n'ibyago n'amakuba, ibintu byinshi, arihangana ariko ngo yari afite inshuti ze rimwe ziza kumushengera zikavuga ibyo byose ibintu byakubayeho Yobu ntabwo byaba ari gusa, buri ushobora kuba hari icyaha wakoze. Yobu arakomeza arihangana, ariko bigezeho agera igihe nawe yumva acitse intege ngo atangira kujya aburana Imana. Umunsi umwe ngo Uwiteka araza aramubwira ati uriteguye, kenyera tuburane. Uwiteka ngo agenda amubaza ibibazo, iyo bageze ngo aravuga ngo ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ngo ariko uyu munsi ndabyiboneye. Ni nka yavuze ati noneho ndemeye rwose ndatsinzwe. Kubera iki? Iyi Mana tuvuga ni Imana ifite ubutware, ni Imana ifite ubushobozi, ni Imana irenze ibitekerezo byacu. Dusimbukire gato muri Yobu, ashaka gusoma gatoya mu magambo inshuti za Yobu zavuzeho. Harimo amagambo amwe yantangaje, ndavuga ntayangaya rwose ndaza kuyasoma, ntabwo ndi butinde rwose, ndagerageza. Yobu ibice 34, ndagenda ntoramo akajambo kamwe gasobanura ibyo gukomera kw'Imana. Yobu ibice 34 umurongo wa 14 haravuga ngo yakwitegereza abantu. Uyu ni umwe mu nshuti za Yobu wari uri kuvuga. Umurongo wa 14 ibice 34 avuga ngo yakwitegereza abantu ikisubiranira umwuka no guhumeka byayo. Ibyaremwe byose byapfira rimwe, umuntu nawe agasubira mu mukungugu. Iyo ni Imana ngo iramutse byonyine murebe twebwe turi hano ngo itwitegereje ngo ikisubiranira umwuka wayo, twese uko tungana ngo twahita dupfira rimwe. Umurongo wa 23 w'ibyo bice 34 ngo kuko itagomba kongera kwitegereza umuntu kugira ngo yirirwe isubira mu rubanza. Imana yacu ifite ubushobozi ku buryo ubu ngubu ushobora kwicara nk'ivumbura nk'ibintu byinshi, kunura uriya nawe yavuze ngo yo Yakobo we ngo uvuga ngo ibyanjye Imana ntibyitayeho, ukumva uriburanije ukumva ugiye muri ibintu byinshi. Hari igihe kijya kidushyikira, mwumvise ko
uriya mwene data yashimye Imana avuga ati numvaga mbabaye, numvaga mfite ibintu. Hari igihe umutima ugira intambara zawo n'umuntu wese atamenya, ukajya wumva uyu munsi kimwe kiraje, ejo ukumva ikindi kiraje, wowe ubwawe ukiburanya, wowe ubwawe ukaburanya Imana, wowe ubwawe ukumva ibintu byinshi bikuzuye, ukajya ugira ukabati ibi ni ibiki. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Imana ntabwo yirirwa yongera kwitegereza umuntu kugira ngo isubire mu rubanza. Kubera iki? Ibyacu ntabwo Imana irinda kubibwirwa. Imana ubwayo iratwitegereza. Dawidi niwe wavuze ngo uzi imihagurukire yanjye n'imigendere yanjye. Nibyo mundi ngo na bya bintu ngo nanjye ubwanye ntarabivuga ngo wamaze kubibona. Iyi Mana yacu irakomeye, ni Imana ifite ubutware, Imana irengeye ubwenge bwacu. Nitujya tuza imbere y'Imana, tujye tumenya Imana tuje imbere. Hari igihe dushaka kumva ari ibisanzwe, hari n'igihe twumva hari ukuntu Satani ajya dutera ubwoba. Ngewe rwose mfite ubuhamya bw'ibintu byinshi nagiye mbona. Hari igihe umuntu agiye imbere y'Imana ukumva hari icyo wayisaba, ariko ukumva uririmita, ukumva urigarura nkaho katese iyi Mana yabikora, cyangwa ko batese ubu ngubu ibi nabyo nabiyibwira. Ariko iyi Mana dufite, abantu bayisobanukiwe bakamenya ibanga ryo gusobanukirwa Imana, nta kintu na kimwe batinya kwibwira, kuko Imana burya nta kintu na kimwe itakora. Yabishatse nta kintu na kimwe itakora, kuko muzi yuko n'ubu ngubu hari igihe umuntu ajya ahura n'ibibazo mu buzima, agahura n'iki cyangwa n'izi mfu. Ubu muri iyi minsi Abanyarwanda benshi tugenda tunavuga ubuhamya, abandi bakavuga ubuhamya bw'imfu bagiye bacamo, abandi bakavuga ibintu by'ibitangaza. Ariko burya Imana itari ku mwuka w'ubugingo yaguhaye. Hari abantu benshi bagiye bava mu mfu zikomeye zirenze nawe ubwawe wazumvisha amatwi yawe ukumva ntuzumva. Hari umudamu nimujya no kuri YouTube na muzabwumva, ariko jyewe ndamuzi, bamuhembye bitangaza, ariko ubundi izina rye ntabwo ariko yitwaga. Ariko iryo zina ryaturutse mu buryo Imana yamurinze, ngo abantu barinjiye mu nzu baje kumusaka, kuko bari baramugiye bwa mbere, baramujyanye baramwica, baramutemagura ntiyahwera, bamunaga mu mazi, aza kuvamo agaruka nyine arongera arishasha, bityo yagarukiwe. Abantu binjiye mu nzu baza gusaka, abantu barinjiye ngo bakajya bareba munsi y'ibitanda, bakareba ahantu hose. We yasobanura avuga ngo niba Imana yari yampinduye ikibabi, niba Imana yari yampinduye nk'intebe, we yarababonaga bo ntibamubona. Kandi ngo habanje kwinjira bamwe baravuga ati turamubuza, abandi none batoya mwego bwo murananiwe, reka natwe twinjira. Hinjira abandi nabo baraza bashakashaka inzu yose baramubura. Mwibwira ko buri ari imbaraga z'umwana w'umuntu zahabaye? Imana ibasha gukora ibirenze ibyo twebwe twibwira. Hariho n'ibyo dushobora gutekereza, waza imbere y'Imana ukumva oya, ukumva uririmita, ukumva ibyo ntiwabibwira Imana, cyangwa bati ibyo naba nkabije. Ariko iyi Mana yo mu ijuru ibasha gukora ibirenze ibyo twibwira. Tugaruke ku nkuru z'Abisiraheli. Abisiraheli bari mu Egiputa, bari barababajwe ibintu bikomeye. Muribuka ko na Mose yaga agenda akikubita imbere ya Farawo akamubwira ati Uwiteka arambwiye ngo rekura abantu bagenda. Imana ikanamuha n'ikimenyetso, ariko ngo yarangiza ikajya n'inyuma, Imana ikanangira umutima wa Farawo. Biriya bintu ngo Imana yabikoreye ngo kugira ngo yiheshe icyubahiro. Buriya iyo Imana ibwira Mose tugenda ubwire Farawo bakaza umunsi Farawo agata bati none hari rwose mwese mutamushoreka. Abisirayeli bari bari kuzamenya gukomera kw'Imana, kandi na Farawo n'Abanyegiputa nabo ntibari kuzamenya Imana y'Abisirayeli uburyo yari imeze. Ariko ngo Imana ikagenda nyine byose bikora kugira ngo yiheshe icyubahiro. Ngo barangije bageze ku nyanja itukura, ngo barebye inyuma babona ingabo za Farawo zibakurikiye, ngo barebye imbere babona inyanja. Ngo baravuga ngo turapfuye, ngo Mose we ngo watuzanye hano kugira ngo twicwe n'aya mazi. Muribaza kugira ngo Abisirayeli bavuga ngo iyo twigumira mu bucakara tugakomeza tugakubitwa inkoni, biriya bihebura byari bikomeye. Uyu munsi wa none ntabwo uhagaze imbere y'inyanja itukura, ariko hari ikintu nawe ushobora kuba uhagaze ko bati yewe yenda reka mbahe urugero. Ubu hari umuntu ushobora kuba yarageze hano agakubitika akabona ibintu bimwe yakatumva iyo nguma hariya ntajya rwose, kandi uzi ko naho bitari bimeze neza. Kubera iki? Iyo ni inyanja itukura nyine uri kubona imbere yawe. Burya inyanja y'umuntu buri wese agira urugero rw'inyanja ye, si byo se? Kuko uyu munsi igihe nshaka kukubwira inyanja ariko ngewe imbere yanjye ni inyanja. Uyu munsi kandi nashaka kubabwira ibyo bibazo by'umutwe, mwese ko atari ubu muri Amerika habuze umuntu umuvura umutwe.
umuntu arwara umutwe cy'umwaka arwaye akabura gusinzira haraza ne twumva ibigo bisinzira imiti isinziza hano muri Amerika umuntu yagiye muri Amerika akanagusinzira ariko bururiya ni inyanja ye si byose abisene nabo bageze hari barafatira bahindukira Mose baramutuka ngo Uwiteka bari banjabwira Mose ati we fata iyo nkoni ntaciye ntakubise ya nkoni amazi ngo agira gutya abisene batangiye barambutse kandi mwumva ukuntu Imana ikomeye abisene uko bambutse naba abanyegiputa nabo Imana irabareka bayinjira bagenda babakurikiye ariko Uwiteka ngo akagenda ngo asigaza distance ngo abonye bagiye gushyikira Abisirayeli ngo ica inziga z'amagare yabo ngo ziracikaguka zitangira kugenda zigenda gahoro kugeza ubwo zazindi zose zinjiye mu nyanja uwanyuma w'Umwisirayeli yambutse ageze hakurya niko bajya bavuga niba ari no mu makomantere ngo n'uwanyuma w'uwo mu Egiputa nawe yari amaze kwinjira mu nyanja kandi irangije kugira kubita y'amazi yose arongera yegerana uko ni ugukomera kw'Imana Imana nta kintu na kimwe itabasha gukora umuntu ashobora guhagarara mu nyanja pe namwe mumera nk'abasubira inyuma twumve bari Abisirayeli ni gute Imana koko turayitakiye tuvugije induru iciye inzira noneho n'abandi baduhungaga nabo none ahubwo baciye ahumutse bagiye kubona ukuntu birukanka ariko Imana ngo ntiyaba kubigenza ni igihangange gihangura ibihangange haleluya aya magambo yaramfashije ubu ndi kumva nabuze ukuntu ngenda mbibabwira mu make ariko ndiga ko namwe muri kugenda mu byumva ibice 35 ibice 36 kugira ngo twihute umurongo wa 5 muri Yobu niho tuki ngo dore Imana irakomeye kandi ntigira ubuhinyu irakomeye mu mbaraga no mu bwenge haleluya Imana irakomeye ngo kandi ntigira ubuhinyu irakomeye mu mbaraga no mu bwenge umurongo wa 7 ngo ntabwo ivana amaso yayo ku bakiranutsi ngo ahubwo ibicaza hamwe n'abandi ku ntebe zabo ikabakomeza iteka ryose bagashyirwa hejuru haleluya Imana ngo ntabwo igikura amaso yayo ku bakiranutsi hari n'ahandi mu ijambo ry'Imana ngo abakiranutsi ngo nibo gukora Imana yishimye umurongo wa 10 ngo kandi zibura amatwi yabo ngo bumve ibyigisho ikabihanangiriza kuva mu byaha haleluya Imana ngo izibura amatwi yabo kugira ngo bumve ibyigisho buriya ni wumva umuntu ari kubwiriza ijambo ry'Imana ukumva urafashijwe cyuko Imana bambwiye yanzibuye amatwi kuko hari undi mwicaranye utagize ikintu na kimwe yumva hari undi mwicaranye uri kubyumva nk'inkuru hari undi mwicaranye ufite urundi rusaku rw'ibindi byinshi byamubuje kumva ijambo ry'Imana ngo ariko ngo ntigivana amaso ku bakiranutsi ngo kandi kazibura amatwi yabo kugira ngo bumve ibyigisho haleluya mwibuke ko intego yacu nababwiye ngo ni ugukomera kw'Imana kandi yarangiza kubazibura amatwi ngo bumve ibyigisho bikabihanangiriza kuva hehe mu byaha aya magambo yaramfashije numvise nongeye gutekereza ku Mana numva ndihanye numva nciye bugufi ukimo cyashize nubwo nabwiye ku Fabrice nti hari indirimbo numvise yanjemo hari igihe nyine nyagirirwa ubuntu imbere ndirimbo ndamubwa nti numvise kuburyo natinye akanaga close na akantu entre parenthèse hari ukuntu njya amagambo y'Imana ajya afasha nkayashyira nko kuri status ariko kwa kuntu yari yamfashije numvise na compoje neza numva nyahaye gahunda ngo aya magambo nyashyira kuri status abahanga barayatwara bayakubite n'ijwi ntarirangiriza projet ariko numvise mfashijwe ayo magambo niho nabwiye Fabrice navuze ngo si ibyanjye kumenya inzira z'Imana si ibyanjye no kumenya igihe izabikoreramo cyangwa izantabariramo ngo icyanjye ni ukumenya yuko igihe icyo ari cyo cyose Imana ifite umugambi mwiza ntabwo Imana ishobora kwicara ngo igutekerezeho umugambi mubi
ayo magambo yarafashe ko nawe agufasha. Ntabwo ukwiye kwicara ngo uvuga ngo ubundi Imana ngewe izabigenza ite kugira ngo intabare, kuko inzira z'Imana ntushobora kuzimenya. nayo ubwo yaravuze ngo nk'uko utamenya uko umwana amagufa y'umwana akurira mu nda, ngo niko udashobora no kumenya inzira z'Imana. ngo ariko icyo dukwiye kumenya ni uko inzira zayo, imigambi dufitiye ni myiza. ntabwo Imana ishobora kukurema ngo nirangiza inanirwe kukugaburira, ngo inanirwe kukugira neza, inanirwe kugukiza indwara. kandi twize mu ijambo ry'Imana muri Yesaya aravuga ngo imibabaro yacu niyo yishyizeho. burya ku musaraba Yesu ajyayo hari ikintu abakristo tujya twirengagiza. mu minsi yashize twiye kubiganiraho turi hano, ukavuga ngo Yesu ngo yaraje ngo yadupfiriye ku musaraba, ukumva nyine naho akadomo kari. ariko burya Yesu yishyizeho n'imibabaro, yishyizeho n'intimba. ntukajye wumva ngo niba urwaye ngo ugire ngo ni iyindi package izaza ku ruhande, ngo Yesu azaguha agakiza narangiza uburwayi wumve ko ari ikindi kintu gifite, mbese kugira ngo gishyikire bigusaba izindi mbaraga. mu gakiza Yesu yaguhaye harimo no kugukiza indwara, si byose? abakatolika nibo bagira akantu bava ngo roho nzima mu mubiri muzima. burya agakiza gakora ku bugingo, ariko kuko Imana izi neza ko hari ibice by'umubiri bishobora kwangiza ka gakiza, niyo mpamvu ikora no ku mubiri. Imana rero irakomeye, Imana irakomeye kandi ikomeye kurenza uko twebwe tubitekereza. ziriya nyenyeri ngo ziri mu ijuru, buriya ngo Imana ngo igize ihamagara ngo ikazita n'amazina. iyo ubwayo ngo izi buriya izigomba kumurika mu gihe cy'imvura, izimurika mu ijoro. noneho hari buriya twebwe hari n'amazina y'inyenyeri tujya tumenya, ariko abageografe barayazi, ibyo bo bagerageje. abize bazi kumenya ubwoko bw'inyenyeri. kandi mwumve ko abageografe nabo ibyo bazi ni bike cyane ku by'Imana yakoze. muzagende mujye ku nyanja mwicare murebe nk'uko umuntu afatikana igiye kuri beach. buriya hari ingabano Imana yashyizeho amazi adashobora kurenza. niyo mwayabona ko akunda aba yitembereye gutya ntabwo azazamuka ngo ave kuri Hampton Beach y'epfo tureba ngo ugende ugiye kuyabona irya haruguru, keretse ari ibiza. ariko ngo Imana yategekeye ingabano adashobora kurenza kubera gukomera kw'Imana. Imana mu kurema kwayo ngo yagiye ivuga ngo habe hiki ikagishyira, habe hiki ikagishyira. muzarebe uburyo Imana ikora. ibi biti biragenda bikamera, ariko nta giti kirashorera imizi ngo kirenge ngo uze kubona ubone cyameze nk'ubu twicaye aha ngaha. niba barahasize ujye kubona ubone kiragarutse. kubera iki? Imana ifite ibintu byose ukuntu yagiye ibitegeka. amanywa ngo ikayasimbuza ijoro, ikagenda ibikora byose mu buhanga bwayo. iyi Mana rero twizeye, nagira ngo nongere ntibakundishe, dufite Imana ifite ubutware buruta uko twebwe tubitekereza. kandi ibyo twebwe tuzi, mumenye ngo ibyo uzi ku Mana ni nk'ubusa. muzarebe iyo ufite ibihe byiza ugasenga, uko urushaho gusenga niko ugenda urushaho kumva ugize uburyohe bw'Imana. burasanze ngo hari ubundi buryohe budasanzwe, ni bwa buryohe mbese ni nka kwa kundi uba ugeze nk'ahantu uri gucukura, uko ucukura hagenda horo ukagenda waguka. ubushize niba mwibuka hano turi mu materaniro jagara twishaho ngo ndabasabira ngo kugira ngo mumenye umurambararo, uburebure ngo bw'ikijyepfo kurushaho ngo mumenye Kristo. burya Kristo cyangwa Imana muri rusange nk'uko turi kubyiga, iyo ugarukiye hafi umenya hafi. ariko iyo ushoreye imizi cyane mu Mana, urushaho kugenda umenya ibindi bihishwe byo mu Mana utabuzi. buriya kuriya tujya twumva inkuru twumva ngo Eliya ngo yarahagaze avuga ngo Mana, ngo kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe Mana, ngo umuriro numanuke. Eliya yari umuntu nkatwe, ariko kuko kwizera kwacu kutabasha kuzamuka ngo kugere kuri ruriya rugero, twebwe duhora twumva ko hariho abantu bakoze ibitangaza. ariko Yesu yaravuze ngo uko yari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi ngo ntabwo azahinduka. asezera n'abigishwa yarababwiye ngo nibamwizera ngo bazakora n'ibirenze ibyo yakoze. ariko twega kuko urugero rwacu rugarukira hafi ko kwizera, hari igihe tujya dufata Imana tukayiha ingabano
ukumva hari iby'Imana itarenga, ariko Imana yacu irakomeye. Ijambo ry'Imana ryavuga ngo ikomeye mu mbaraga, ikomeye no mu bwenge. Imana yacu ifite imbaraga. Hari igihe njye najyaga numva nk'umuntu atanze ubuhamya, twebwe iwacu muri Afurika tuzi ko sida niyo ndwara abanza y'igikatu. Umuntu aravuga ati Imana yanyujije sida twese tutayi totiri amanira akazi Imana imukiza sida. Ariko niba mwarageze hano mwabonye ko ari indwara zikomeza uruta sida, ahubwo ukagira ngo sida ntacyo twaye, mukajya kumva nk'umuntu avuze ati ngiye nkana kwa muganga mbona abantu bafite, najyaga numva kanseri nkumva yenda ni nka kanseri yo mu nda gusa, ariko njye nabonye n'abafite kanseri zo mu muhogo. Bene da mu minota nka 15 bakavoma amacandwe yuzuye nka jage, akakuvuga ngo ni amakanseri. Bafite amoko y'indwara, ariko buriya ngo ariya Yesu nawe ngo agira atya. Hano bajya babivuga, harabunye numva batanga ubuhamya ngo bavuye mu bizamini bavuga ngo ni amakanseri. Hano ho rwose noneho nta nubwo muri Afurika niyo wenda gupfa baragusezerera bakabajyana no muri bigo bya hospice rwose, ufite amezi 6 bakagutegura ukitegura ngo twa muri Afurika munakoga upfa utarageza n'igihe ukavuga uti birakomeye umwanya wo kwitegura. Hano rwose baritegura bakabaza umuntu azapfa, yewe niyo babimenya bazareka kubabwira kuko bapfa mbere. Kandi kuriya gupfa ko kwiheba niko kubi, niko kubi. Wafumo ugira utya ukabona urarangije, ariko hano ho urategura bakagutegura. Uba wumva n'umwuka ati mfite umuntu wanjye ngo wenda gupfa, bakagenda bakamusezera akaraga ibye nyine akazapfa. Ariko buriya Imana ibasha no gukuramo. Hezekiya ntiyamwongeye imyaka 15 byari byarangiye. Ibyo ni ibintu twagiye twumva. Ibi turi gusoma ni iby'abakira. Mu minota mike dusigaje ntatinze, natwe twese dufite ibihamya. Ibyo yose ufite ikintu niyo cyaba kimwe, uzi neza ko Imana yakoze kitari gushoboka. Kitari gushoboka. Tuve no mu buryo bw'imibereho, tuve no mu buryo bw'ubuzima busanzwe. Buri wese afite ibanga ry'umutima, azi neza ko hariho ikintu Imana yakoze, akabona ko Imana ikomeye. Imana rero ibasha gukora ibiruta cyane, kandi Imana ifite ubutware. Nagira ngo nongere mbakundishe Imana, mumenye ko Imana yacu ikomeye. Imana yacu irakomeye. Imana ibasha kuguha umunezero utigeze ugira mu buzima. Imana ibeshaho abantu bari imfubyi bakabona babayeho ubuzima bwiza. Imana ngo yicaze abantu ku ntebe z'ibyubahiro. Muzi ko n'Imana ijye kuvuganira ahantu utari, ukaba wafata rwose uwarabuze. Mu Rwanda noneho bijya bikunda kuba murabizi, ukaba watekereza nk'aho hariho sinshobora kugerayo, nta muntu mpazi, ariko Imana ikagenda ikicara mu nama ahantu runaka ikakuvuganira, ukabona Imana ikora igitangaza. Imana ibasha kugenda ikakugerera ahantu n'umuntu atakugerera, kubera ko Imana yacu ifite ubutware n'ubushobozi. Umurongo wa nyuma ndangiriza kugira ngo ntakereze, ibice 37, umurongo 23 ishobora byose ntabwo twabasha kuyishyikira. Ifite ububasha buhebuje kandi igira imanza zitabera no gukiranuka kwinshi, ntabwo irenganya. Nicyo gituma abantu bayubaha. Ntabwo yita ku bantu bigize abanyabwenge. Imana yacu idufashe. Ishobora byose ntabwo twabasha kuyishyikira. Ifite ububasha buhebuje kandi igira imanza zitabera no gukiranuka kwinshi, ntabwo irenganya. Nicyo gituma abantu bayubaha. Ntabwo yita ku bantu bigize abanyabwenge. Imana yacu ifite ububasha burenze uko twebwe tubitekereza. Ariko iyi Mana umuntu uyibonamo umusaruro n'ugerageza kugendera mu nzira zayo. Inzira z'Imana ni izo gukiranuka. Ibi ngibi tuvuga, abakiranutsi cyangwa abagerageza gukiranuka nibo babona umusaruro wabyo. Uko tugenda tuza hano, uko tugenda tuza gusenga, tujye tumenya ko tuje imbere y'Imana ifite ububasha burenze uko twebwe tubitekereza.
ariko kugira ngo turonke ubwo bushobozi cyangwa izo mbaraga zayo cyangwa turye iyo migisha ituruka mu gukomera kwayo, nuko natwe dukwiye guhunga ikibi, tugahunga ikibi, tukagerageza gukora ibyo yifuza, tukayinezeza, nibwo natwe bizagenda ituvubira imigisha kandi tubura aho tuyikwiza. Haleluya. Mureke tuyihe agaciro kuko ari Imana yacu, kandi mwibuke neza ko hari imirongo twasomye ngo ifashe umwuka wayo ikawisubiza ngo twese twapfira rimwe. Nubona uryamye ugasinzira amasaha 8 ugasinzira utazi aho uri, ugataba ko umugenzi nawe uhita ngo ni mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, aho ushobora gusinzira ntumenye aho uri. Wajya kubona ukabona washyizemo reveye, nuyishyiramo ukabona urayumvise urakangutse, ujye umenya ko Imana ibi gukorera ikintu kidasanzwe. Hari undi wasinziriye baza kubyutsa basange byarangiye, ariko wowe ubona ugifite umwuka w'Imana ugihumeka, ujye umenya ko ari iby'igiciro. Twe kujya tubifata nk'ibintu by'ubuntu buri aho, ahubwo tubifate nk'ikintu kidasanzwe Imana ibidukorera, kuko Imana twese ibitwitegereza ikatureba kandi ikatubera amaso ikatwitaho. Nta ntambwe n'imwe dutera Imana itazi. Ikintu cyose kiri ku mutima wawe Imana yakizi, kuko Imana yacu ngo ntabwo yirirwa isubira inyuma ngo ijye kubwirwa iby'abantu, ahubwo ibyacu byose yabizi, kuko bimeze nk'ibitwukuruwe ngo nk'ibyambaye ubusa imbere yayo, ngo Imana izatubaza ibyo twakoze. Bene data, mureke turusheho kumenya Imana no kwitinya, ariko tumenye ko dufite n'Imana ifite ubutware buhambaye. Hari igihe ushobora kubaho mu buzima ukumva hari ibyo utabwira Imana, rimwe na rimwe ukumva yenda birarenze, ariko Imana yacu iri hejuru y'ukuruta uko twe tubitekereza, kandi icyo yakuremeye ni ukugira ngo uyiheshe icyubahiro. Kandi Imana yacu nta jambo na rimwe itakumva, nta n'iki itakora. Ubutware n'ubushobozi bwayo birenze cyane ibyo twebwe twatekereza. Ndibuka ko mama yajyaga atwigisha akatubwira ngo imbere y'Imana nta jambo na rimwe utamubwira. Imana ni ya yindi ubasha kuguta Imana. Njye ubwo ni urugero ngiye kubaha kugira ngo mbereke ko Imana yumva ibintu byose. Imana ishobora kuguta Umwami Yesu, njyewe mfite ijipo imwe ndashaka n'iya kabiri, kandi ndumva ashaka iy'umukara, ndumva ashaka iy'icyatsi, ndumva ashaka iy'umweru. Imana yacu ubasha kuyibwira ibyo. Imana ubasha kuyinjiza muri detaye z'ubuzima bwawe, na bya bintu tuvuga ngo ibi Imana nta kitabwirwa, Imana nta kitumva, Imana nta n'icyo itakora. Kubera iki? Kuko ari Imana ikomeye. Haleluya. Niho Yesaya yavuze ngo ni n'Uwiteka ngo yarabuje ngo mwangereranya nande, twasa mwampwanya nande. Ibintu byose Imana bifite mu biganza byayo, ubugingo bwacu bufite mu biganza byayo. Ese ni icyaha wumva cyakunaniye? Jya ubwiza Imana ukuri. Imana iguta Imana, njyewe ngira umujinya kandi numva narananiwe, nagerageje guceceka kugira mvuga make biranga, nagerageje kubyibuza, ariko ni uri Imana itagira ikinanirwa. Imana nagira bikora. Kubera iki? Ni Imana ishobora byose. Niba tuvuga ngo Imana ishobora byose, nkatwe tuza gusenga buri munsi, tera intambwe, utangire ujye no muri pratique, bivane mu magambo. Ubwo uti Imana nzi kuri Imana ishobora byose, n'icyo uragishoboye, n'icyo uragishoboye, n'icyo uragishoboye. Hariya Concord twari turi bari gushima Imana ku mugabo n'umugore bongeye kubana nyuma y'imyaka 5. Ushize twashimye Imana ku bwa Diane na Diramu. Dushobora kuba tubyumva gutya, ariko nibo bazi icyo Imana yakoze. Ushobora kwicara hano ukavuga uti buriya nyine twashimye Imana baraje barahuye, ariko buriya Imana igenda ikaguhagarara muri ambasade ikakuvuganira, ukabona bakubisemo kashe muri za visa bakaduhereza. Kiriya ni igitangaza Imana ibikoze. Kuko hari abandi benshi tuzi bari hariya hakurya bafite, ariko babuze iriya kashe, ntibahari, bafite amafaranga. Ubahaye gusa iragize ukavuga uti nimwicare hariya, abana babo baza bakiga hano, bafite n'ubushobozi, ariko barabibuze. Imana yacu rero ibasha gukora ibintu byose byose byose. Imana izura abapfuye, Imana ikiza ubugingo. Buriya nibyo nahoze mbabwira, Imana igize ibura amatwi yacu ngo tukumva ibyigisho. Hari undi muntu
mu bantu nta bantu muba muzi avuga ati hibe namwe ati ye rwose naragerageje byaranze. Cyangwa ugasanga twebwe twabaga tubafite hari n'abantu benshi nzi mwahoranaga ugasanga nk'uyu munsi yihana icyaha ejo akagaruka akongera akakihana ejo akongera akakihana. Urasagize ngo wowe kuba utagikora wagize ngo ni uko ufite izindi mbaraga ziruta wa wundi, ariko Imana iba yagushoboje ukabona urakirenze uratambutse. Ni Imana ifite ubutware n'ubushobozi. Harimo abo twebwe twereka twita abanongeri kubera iki ntabwo ukibasha kuvuga izina ry'icyaha kuko byabaye ibintu buri munsi araza ati Imana imbaye ntabwo mbaye nongeye mukamuzi iki cya kindi yongeye nyine ahoramo. Nubona wowe Imana ikikurenza ni ubutware n'ubushobozi bw'Imana, ngo Imana ngo ijya izibura amatwi y'abakiranutsi ngo bakunda ibyigisho kandi ikabihanangiriza kuva mu byaha. Imana yacu ishimwe rero, mureke dusenga Imana twishimira gukomera kwayo, ariko tunayisabika ngo itubashishe nk'uko Pawulo yasabiye bariya Abefeso arababwira ngo ndabasabira ngo kugira ngo mumenye ngo urukundo rw'Imana, ngo mumenye uburebure, ngo n'uburebure bw'ikigepfo, ngo mumenye umurambararo, ngo w'urukundo rw'Imana mubashe kwinjiramo neza, mumenye uburyo Imana yacu ikomeye. Mana turagushimiye, tugushimira muri uyu mugoroba. Uri Imana ikomeye, uri Imana ifite icyubahiro, uri Imana ihambaye, uri Imana y'ubutware bwinshi butarondoreka. Ibyo twe tuzi ni bike cyane, ibyo tuzi ni bike cyane, ibyo tuzi ni bike cyane, ariko icyo nzi ni uko n'umuntu wese ubwahagaze hano kugira ngo avuge ibyazi ntabwo twataha, kandi ibyo ni igitonyanga. Hari abandi bafite ibindi bavuga, ijambo ryawe ritwereka ibintu byinshi, ariko turagushimiye kuri Imana ikomeye. Ni wowe wakamije iriya nyanja itukura tujya twumva, uri Imana ikomeye. Ni wowe wayoboye Abisirayeli ngo bamarire iriya myaka yose mu butayu. Ijambo ryawe riratubwira ngo ibirenge byabo ntibyigeze bibyimba. Mana twebwe mu buzima busanzwe tumenyere ko umuntu yagendesheje amaguru isaha abiri ataha yanonye, ataha adakandagira, ariko Abisirayeli bari ubwoko bwawe kandi bari benshi. Iriya myaka 40 mu butayu barayigenze, ibirenge byabo ngo ntibyigeze bibyimba, ngo kandi inkweto zabo ntizigeze zisaza. Imana ikomeye, wavuga ibyawe ntiyabirondora, wabahaye abantu bararya bari mu butayu babaho. Turagushimiye ku bw'izo mbaraga zawe, turagushimiye ko ari wowe wazuye Yesu. Ziriya ni imbaraga zidasanzwe, abandi benshi bagiye mwumva baherayo, ariko uri Imana ifite imbaraga zazuye Yesu Kristo. Kandi ijambo ryawe ryatubwira ngo izo mbaraga zazuye Yesu ngo n'ubu ujye uzikoresha ngo kandi ukazira kubera abawe. Turagushimiye ko twakumenye, turagushimiye ko twagusobanukiwe, turagushimiye ko twagize amahirwe yo kukumenya kuko uri Imana ishobora byose. Reka rero Mana tugusabe wongere uguhumure amaso yacu tumenye uburyo uri Imana. Elisanga umugaragu we yabonye ngo ingabo zibateye ngo asubire inyuma abwira Elisa ati turashize, ariko Elisa ngo aravuga ngo Mana muhumure amaso ngo arebe ingabo zitugose. Wamukoze ku maso gusa ngo arebe uburyo bagoswe n'ingabo zitabarika, ngo abone yasubiza umutima hamwe. Natwe duhumura amaso tukumenye, duhumura amaso tumenye uburyo ukomeye, duhumura amaso tumenye uburyo utugotesheje ingabo zidasanzwe, duhumura amaso tumenye uburyo uri Imana itwitayeho, duhumura amaso tumenye kuri Imana itubereye maso kandi utwitaho amanywa n'ijoro. Mwami ntitwabasha kubisobanukirwa, n'ubwenge bwacu ntibwabishyikira, ariko tuzi kuri Imana idasanzwe. No mu buzima bwacu busanzwe turabizi kuri Imana igikora ibihambaye. Muri twebwe hari abigeze kurwara wakijije, muri twebwe hari abigeze kuburara wagaburiye, muri twebwe hari abigeze kugira ibibazo mu buzima urabibibagiza uyu munsi babivuga nk'amateka kubera uri Imana ikomeye. Natwe turakwinze ngo wongere utwihishurire bushyashya, turushaho kumenya gukomera kwawe kandi turushaho kumenya Mwami kuri Imana ikomeye mu bugingo bwacu. Urakoze Mana,
tugushimiye ko uri Imana yumva kandi mwami tugushimiye gukomera kwawe tugushimiye ineza yawe itarondoreka tugushimiye ngo imbabazi zawe zitarondoreka izwi tugirira ngo nk'uko ijuru ryitaruye isi niko imbabazi zawe ugira zingana ngo kandi ujye ufata ngo ibyaha byacu ngo ukabishyira hirya ngo aho utazongera no kubyibuka ibyo nabyo biri mu butware no gukomera kwawe turagushimiye kuri byose kuri twe kandi izina ryawe rihabwa icyubahiro tubisenze twizeye mu izina rya Yesu amen Mana yanjye nakugereranya nanjye Mana